Abafite ubumuga bwo kutabona bo mu karere ka Rubavu bahangayikishijwe no kuba hari abantu bakibafata nk'abadashoboye ndetse bikabaviramo gusuzugurwa mu gihe nyamara bo babona ko igihe cyari kigeze ngo bafatwe nk'abandi. Aba ni bamwe mu bo twaganiriye tubasanze mu kigo Ubumwe Community Center giherereye mu karere ka Rubavu, batugaragariza bimwe mu bikibabangamiye muri sosiyete batuyemo. Nitwa Nyirasafari Marie Thérèse, nkaba mu rugo ari mu karere ka Bugesera, nkaba ndi umunyeshuri muri iki kigo murimo kubibona, nkaba mbana n'ubumuga bwo kutabona. Iki gihe imiryango dufite ubu ngubu hari igihe ugira amahirwe ukabura umwana uturuka mu muryango wakiriye ubuzima bwawe wemera kugutunga uko uri, ariko hari n'umuryango nyine uzamuka ubamo ikibazo ukagaragara ko uri ikibazo muri bo, ariko iyo ubashije nyine kubyakira ugize amahirwe ukagira ababyeyi bazima, ukagira umuryango ukwiyumvamo, bagatera intambwe bakakuzana hano ku ishuri, hari byinshi umenya ukaziteza imbere. Kumwe na minsi bigenda bihinduka bitewe na leta yacu igenda ishishikariza abantu guhereza abantu agaciro. Mbere barahezwaga bakumva ko ntacyo bashoboye, ariko mwino minsi bigenda bihinduka, bagenda bumva ko bashoboye nk'abandi bose. Wenda nk'urugero nanjye ahangaha ndi kwiga kuboha, mbere ndisuzugura nkumva ko ntacyo nshoboye, ariko naje gukurikirana amakuru numva ko hano mu Community Center bakira abantu bafite ubumuga butandukanye n'abo kubona. Abantu makuru bambwira ko hari imyuga itandukanye biga kandi bambwira ko hari icyo bashoboye. Mu rwego nanjye naje kuboha, bivuze ko n'abantu bafite ubumuga bwo kutabona nubwo basuzugurwa, hari abagifite imyumvire hasi kuko ntacyo bashoboye, ariko hari icyo bashoboye kuko barashoboye. Guhuma amaso ntabwo bivuze ko ubutakaje ubushobozi. Hari abantu baba bagifite imyumvire, ntabwo abantu bose bahindukira icyarimwe, hari abafata nk'abadashoboye, ariko ndizera ko imbaga nyamwinshi bamaze guhindura imitekerereze bafata nk'abantu bashoboye, kuko guhuma ntabwo byifite ibitekerezo byawe, ufite ubwenge buzima, ibyo abandi bakora wabikora kuko bariga na kaminuza bariga bakarangiza. Muri make iyi leta yacu yadusubije agaciro, natwe dusa nk'aho twari twarambuye. Nitwa Umuhoza Jeannette, Nsanze ni ku kazi aho dukorera. Ntabwo abantu babyumva yuko umuntu ufite ubumuga ari nk'abandi. Na n'ubu nubwo inyigisho zatanzwe zikagera gute, ariko hari urugero bitageze. Nk'ubu ngubu hari abakimbaza ngo kuki wambaye umwenda udahindurije, ukumva arabikubajije kandi wenda uzi ko ku maradiyo hehe na hehe bijya bivugwa, ariko ntabwo abantu batuzi, ntabwo bari batumenya. Ujya usanga n'ubundi ari kugufata nk'undi muntu nk'ikintu nako, akumva ko ntacyo ushoboye. Ibyo byose rero umuntu wakweretse gutyo ubwo buryo bwo kugaragaza ko ntacyo ushoboye, kugira ngo uzitinyuke n'impano ikurimo yigaragaze, ntabwo biba byoroshye. Bituma n'ubundi uhora wumva wihebye, ukumva nyine nawe kugusitaza gusa. Birasaba ko imyumvire mu baturage ihinduka. Dusingizimana Zakari uyobora ikigo Ubumwe Community Center gifasha abafite ubumuga butandukanye, asobanura serivisi baha abafite ubumuga babagana ndetse akanakebura abacyumva ko abafite ubumuga ntacyo bashoboye. Ubumwe Community Center ku muntu ubyumvise bwa mbere, ni ikigo ubundi gifite misiyo yo kwita ku bantu bafite ubumuga, abantu bafite ubumuga b'ingeri n'ibyiciro byose ndetse n'imyaka, guhera ku mwaka umwe kugera ku myaka ishoboka iyo ari yo yose. Icyo dukora cyangwa icyo tubamarira ahanini twibanda ku burezi, kubongerera uburezi ndetse n'ubushobozi, ariko tukinjira no mu bijyanye n'ubuzima, ugaho ndavuga ubuvuzi n'ibindi byose byabateza imbere, ndetse no kuba batahezwa muri sosiyete. Batarahinduka, ubutumwa nabaha ni uko ibyo bakora ntibikwiye, kuko ubundi umwana nyine ufite ubumuga ni nawe bagombye no kwitaho nyine kurusha abandi bana baba bafite, bitewe nyine n'uko aba afite ikibazo cyihariye. Ariko ubundi butumwa nabaha bujyanye n'ibyo, kuba umwana afite ubumuga ntabwo bivuga yuko abuze ubushobozi,
iyo yitaweho, iyo ahawe uburenganzira bwe, nawe aba ashobora gutanga bya bindi n'undi mwana yatanga. Ku murongo wa telefone Kamboguri Defonse uyobora akarere ka Rubavu avuga ko hakorwa ubukangurambaga butandukanye kugira ngo abagifite imyumvire y'uko abafite ubumuga ntacyo bashoboye bahinduke, akanakangurira abafite ubumuga kwitinyuka. Hari uburyo bubiri, hari ubukangurambaga bunakomeza gukorwa n'aho baba baturutse ababa babafashije, hari n'ubukangurambaga bukorwa noneho n'ubuyobozi. Kuba amahirwe dufite noneho urabizi ko no muri njyanama dusigaye dufite n'umuntu ufite umuhagarariye afite ubumuga. Yego. Uyu nguyu rero niwe mu by'ukuri unakurikirana ibibazo bafite akabigaragaza bikagenda binakemuka. Ni ngo icyo akora cyose asabwa guhura nabo igihe gihagije kugira ngo ibibazo byabo bizwi bikemuke. Ntabwo twabatereranye mu by'ukuri. Ikihutirwa cya mbere tuba twagikoze cyo kubashakira insimburangingo cyangwa se cyo kubafasha kugira ngo bataziramo n'ibindi bibazo. Ubwo rero kubafasha kugira ngo noneho muri sosiyete yumve muri sosiyete nicyo dukora binyuze mu bukangurambaga. Icya mbere cyo nuko dushaka kubwira umuntu uwo ari we wese wumva utabasha kumva umuntu ufite ubumuga kugira ngo yumve ko ari nk'umuntu nk'abandi, ariko nabo bigira icyizere. Hari ikintu bita kwigira icyizere mu buzima, ukumva ko ikibazo ufite kitakubuza kugira icyo ukora, kitakubuza gukora imirimo ya leta, kitakubuza kwiteza imbere, kitakubuza gukora izindi gahunda zose nk'undi wese afiteho uburenganzira. Bitangira kwigira icyizere, ariko unashishikariza n'abandi bose babona kugira ngo nawe bajye babubaha, bumve ko ari abantu nk'abandi bagomba kubafata neza muri sosiyete. Ibyo bintu bibiri numva ari byo byaba bihagije, naho ubundi ubuyobozi nabwo bugashyiraho imbaraga mu bijyanye n'ubukangurambaga. Iyo uganiriye n'abafite ubumuga bwo kutabona bafashwa n'ikigo Ubumwe Community Center, barimo abiga kuboha, kudoda, gutunganya imisatsi, ubugeni, abiga amashuri asanzwe ndetse n'abiga umuziki, bakubwira ko bafite icyizere cy'ejo hazaza, bagashimira Leta y'u Rwanda yabahaye agaciro, ari nako basaba bake bapfobya guhindura imyumvire. Jean Damascene Nsengiyumva ku bwa Prime TV.